wumve papa, ufite inshingano yo kuvuga wisanzuye ariko ntiwemerewe kwibasira iyobokamana ry'undi. Kubigenzura bimeze bite ku iyobokamana? Murabona nshuti, ushobora kuvukira mu rugo rufite iyobokamana runaka rubarizwamo, ariko iyo umaze gukura uba ushobora kwihitiramo niba uguma muri iryo yobokamana cyangwa se niba ujya mu rindi yobokamana. None icyo nshaka kuvuga aho ngaho ni iki? Ni uko ku byerekeranye n'inkomoko utabasha kwihitiramo inkomoko, ariko iyobokamana ryo ubasha kuryihitiramo. Ibi ni byo dushobora kumva hano nshuti. Noneho mureke tujye muri Bibiliya, dusubire muri Yohana igice cya 11 kuva ku murongo wa 47 kugeza ku wa 53. Mbese ni iki cyatumye Yesu Kristo abambwa? Baravuze bati, uyu muntu yigisha arwanya iyobokamana ryacu. None nimunyumve neza hano mwitonze. Mbese ntimuzi yuko babambye Yesu Kristo bavuga ko ari uburyo bwo kurinda idini y'Abayuda? None ubu tugeze muri 2024. Umutwe w'inkuru rero uravuga ngo iki? Uravuga ngo barashaka kurinda iyobokamana ry'Abayahudi ndetse n'igihugu cy'Abayahudi. Bakanavuga bati rero tugomba gucecekesha aba bantu, tugasiba ibyo batangaje, tukabikuraho burundu mu rwego rwo kurengera idini. Ibyanditswe byera biri gusohora, kandi umwe mu bo turi kumwe hano ari kwishima mu mutwe kuko ari kubyumva neza ko bisobanutse. Turi mu minsi y'imperuka. Hano barakomeje ngo amabwiriza mashya y'ikigo cya Meta ajyanye no gukumira imvugo z'urwango yiyongereye abuzanya kwibasira abazayoniste. Ikibazo: Does the SDA Church have a similar policy right now? Mbese Abadiventiste b'umunsi wa karindwi ntibamaze gushyira amabwiriza ameze nk'aya ngaya, aho bavuga bati ntugomba kwigisha urwanya irindi yobokamana? Aha barakomeza ngo Abarundi barayamaze bati ikigize intango kigira n'iherezo. Mu buzima tubayemwo twakunze kubona benshi mu bo twabanye baradusize, barapfuye, baritahiye. No ku bindi biremwa nuko biravuka hama bigapfa, kandi twabwiwe ko iyi si yacu nayo igiye kuzogira iherezo. Isi yacu yarimwe mu mwaka wa 2004 mbere ya Kristo, ariko Imana yatwibiye ibanga biciye mu byanditswe byayo byera, itubwira ibimenyetso biranga ukuzohona ku isi cyangwa kuzorimbuka ku isi. Ariko ikibabaje kandi giteye agahinda nuko bishika abenshi ntibasobanukirwe na kimwe mu bibaye. None isi iyo uyirebye ubona isigaje igihe kingana gute? Nitwa Lambert Serutite, tuguha ikaze mu kiganiro wakunze kumva kenshi bakwigisha ko umukiza Yesu ari hafi kugaruka. Uyu mukiza mu gupfa kwiwe yavukiye mu bwoko bw'Abayahudi cyangwa Abayuda, akandi mu gupfa kwiwe Abayahudi nibo bamutanze, baravuga bati nabambwe. Ariko Pilate arababwira ati uyu muntu nta cyaha mubonaho. Bo ubwabo barivugira bati amaraso yiwe azatubagweho n'urubyaro rwacu. None isi ndetse n'uwo bitwa papa arimwo bari gutangaza ibintu byo kwigisha usebye Abayahudi ko aribo babambye Yesu bitemewe. Ndetse mu nyigisho bariko baravuga ko isezerano rishasha rigomba gufutwa kuko ryagiriza Abayahudi karibo bishe umukiza kandi ari ukubabeshera. None ibyo biratuganisha he? Ikindi naco, nta muntu agomba kwigisha asebye idini. Ugomba kwigisha ibikuraba, ibivuga ku rindi dini rya mugenzi wawe ntago ugomba kubivugako. Ikigo Meta gifise urubuga Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram ndetse na YouTube cyatangaje ko ibiganiro byose bica ko bisebya ayandi madini bigomba kuza bifutwa. None ndibaza ku Badiventiste mu butumwa bw'ibyahishuwe Yohana 14 umurongo wa 6 kugeza 9 hari ubutumwa buvuga ibyo kugwa kwa Babuloni. None kwigisha uvuga ku rindi dini ko bigomba guhagarikwa, si uguhagarikwa gusa ahubwo ntibyemewe. Abadiventiste bazosubira gukora ivuga butumwa gute ko mu butumwa bwiza, ubwo butumwa bwa marayika wa gatatu aribwo buranga uyu murimo? Yesu agiye kuza nta kabuza. se zifite urufatiro muri Bibiliya?
It won't stop there. rero ntabwo bizahagararira hano. Mbese muzi icyantangaje cyane ni uko papa nawe yinjiye muri ibi ngibi. The actual two chief lawmakers Mu banyamategeko babiri batangije uyu mushinga w'iri tegeko, anti-Semitism bill, one of them is actually umwe muri bo ni umugaturika w'i Roma. Now, that's not Ibyo biratangaje. bizarre. This is what the Pope Hano rero naho hari ibyo papa yavuze. Ikinyamakuru NPR cyaranditse ngo papa yavuze ko abayahudi badakwiye kuryozwa icyaha cyo kwica Yesu. Amagambo y'umutuku arakomeza ngo papa yavuze ko ibyo nta rufatiro bifite mu byanditswe byera kuvuga yuko abayahudi bafite uruhare mu rupfu rwa Yesu Kristo. Wait a minute. What Bible is the Pope reading? Tube duhagaze gatoya. Mbese niyihe Bibiliya papa ari gusoma? Yavuze ati ibyo nta rufatiro bifite mu byanditswe byera. Nimurebe hariya niko yavuze. Then he says, Arakomeza ngo ikirego kivuga ko abayahudi bafite uruhare mu kurenganywa no kwicwa kwa Yesu Kristo cyakomeje kudindiza umubano mwiza hagati y'abayahudi n'abagatulika mu binyejana byinshi. Continue. Hano nanone The Guardian yaranditse ngo papa abona yuko abayahudi badakwiye kuryozwa urupfu rwa Yesu Kristo. Barakomeza ngo nariya magambo ari mu kadirishya k'umutuku. Haranditse ngo papa yanzuye ko abafite uruhare mu kubambwa kwa Yesu Kristo bari intagondwa z'urusengero ndetse n'abashyigikiye ukwigomeka kwa Baraba. Rero ngo ntabwo bari abayahudi muri rusange. Mu yandi magambo, muri ibi papa yavuze gusa bihwanye no gucagagura Bibiliya. What's an argument? Here's where this is going. None icyo mvuga hano ni iki ngiki. Igihe twese tubwiriza dushyira ahagaragara ibyaha bya Babuloni, ibyo Babuloni yakoze mu gihe cya kera n'ibyo iri gukora ubu ngubu, ubu bashobora kuvuga bati abakoze ibyo ngibyo kera mu izina rya Kiliziya Gatulika ntabwo bari abagatulika b'ukuri. Do you see where it's going now? Mbese murabona aho bino byerekeje? Bavuge bati abo ntabwo bari ab'ukuri. There it is. Nimukurikire hano. Ni inkuru yanditswe ivuga ngo Papa Francis yahuye n'abayobozi b'abayahudi mu rwego rwo kwizihiza itegeko rihanaguraho icyaha abayahudi cyo kwica Yesu. Rero uyu ni Antikristo. Mbese ni iki Bibiliya ivuga? Ivuga ko yari uwishyira hejuru y'Imana kugira ngo yiyerekane ko ari Imana. Reka bino tubishyire mu buryo bwumvikana. Make it plain. What if a criminal Mbese bigenda bite iyo umunyabyaha akoze ibyaha nuko akajyanwa mu rukiko akaburanishwa agahamwa n'icyaha maze umucamanza akamukatira nuko akajyanwa muri gereza? Byagenda bite icyo gihe umupadiri runaka aramutse aje nuko akagera kuri iyo gereza akabwira wa wundi wakatiwe ati ndagufunguye sohoka ugende? Mbese ibyo ntibyahita bigaragaza ko uwo muntu ari hejuru y'amategeko y'igihugu? Ni mu bitekerezeho. Bibiliya ivuga yuko abayahudi bariho icyaha cy'uko aribo babambye Yesu, ariko papa yaravuze ngo yabahaye imbabazi, ngo yahaye imbabazi abayahudi kubw'icyaha cyo kubamba Yesu. Mbese ari hejuru y'amategeko n'ibyanditswe muri Bibiliya kugira ngo avuge ko abayahudi batariho icyaha cyo kubamba Yesu, kugeza naho yavuze ati izo zari intagondwa ntabwo bari abayahudi nyabo? None se Kayafa yari iki? Mbese nawe yari iki? Mbese n'abandi bavuze muri Yohana igice cya 8 bati ntitwigeze tuba imbata z'umuntu wese, bati turi urubyaro rwa Aburahamu. Papa ubwiwe yavuze ko yahaye imbabazi abayahudi ari bo bayuda kuba barabambye Yesu. Ku bw'ibyo nta muntu akomeza kwigisha ko bari mu cyaha cyo kuba babambye umukiza, kandi Pope Francis yarabababariye. None uyu muntu ni muntu ki yumva ko ari we agomba gutanga imbabazi mu cyimbo cy'Imana? Ganono Diop uwo nawe arongoye umudendezo w'idini ku isi yose mu ishengero ry'Abadventiste b'umunsi w'indwi. Nawe yavuze ko ibintu byo kwigisha dusebya amadini umuntu akwiye kubyihorera. Nshuti muvandimwe, ndakurarikira kwizera ku giti cawe utarinze kurabira ku muyobozi runaka cyangwa kanaka, kuko buri muntu wese azobazwa ku giti cye ibyo yamenye akabyirengagiza. Ntabwo uzorinda kwisigura ngo naka niwe yampenze, ngo byagenze uku, ngo nabonye yizera uku, ngo ndabigendera. Ahubwo Imana idusaba kuraba icyo yivugiye ubwayo muri Bibiliya, kuko Ellen G. White yaravuze ko n'ibinyenyeri binini bizozima. Ukwizera ni ku giti cy'umuntu, nturabire kuri naka. Hitamo kwizera kwiza utarabiye kuri naka, ahubwo wizere nk'uko Imana yabivuze.
kino gitabo Intambara Ikomeye, paje 606 na paje 607. Ni mu cyigisho kivuga ngo umuburo uheruka. Mbese muzi icyo abashyira hanze ibyaha bya Babuloni ndetse n'ibyaha byo kwihuza kw'itorero na leta bazahura nabyo? Muze kongera gusoma icyo gice. Reka dukomeze hano. BBC iratangaje ngo Papa Francis yavuze ko umudendezo wo kuvuga nawo ufite inkengero ntarengwa. Hano naho barakomeza ngo Papa Francis yavuze ko kubyerekeranye n'umudendezo wo kuvuga ntawe ukwiriye gutebya yibasira ukwizera kundi. Nimwumve Papa. Ufite inshingano yo kuvuga wisanzuye, ariko ntiwemerewe kwibasira iyobokamana ry'undi. Ntabwo ndi bubitindeho bino. Rero igihe dushyira ahagaragara ibyaha bya Babuloni, baravuga bati turababwiriza bafite urwango. What happened in the SDA church? Mbese byagenze bite mu itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi? Nimwibaze kuri ibi ngibi ubwo ndi gusatira umusozo. As SDA Christians, we are preaching and teaching. Nk'abakristo b'Abadiventiste umunsi wa karindwi, turabwiriza kandi tukigisha ubutumwa bw'abamarayika batatu. Ariko ubu ngubu leta n'ibigo by'itumanaho nka Meta bizagenda bite nibaza ku miryango y'icyicaro gikuru cy'inteko y'Abadiventiste umunsi wa karindwi bakabaza bati, who are these preachers on social media? Bano babwiriza ku mbuga nkoranyambaga ni bande? Abo bari kuzenguruka mu bantu bo ni bande? Aba birirwa babwiriza barwanya abajesuite ndetse n'Ababuloni, batabo bantu ni bande? Babwira abayobozi b'Abadiventiste bati, abo babwiriza bavuga ko ari Abadiventiste umunsi wa karindwi. None turabasanze mwebwe abo mu nteko nkuru kugira ngo mudusobanurire ibyo ngibyo. Ndi kwibaza icyo abayobozi b'Abadiventiste bazavuga kuri twebwe. None tuzi ibyo baherutse kuvuga mu gihe gito gishize, kandi urugero rumwe hano ni Ganuni Diop. Mbese uyu mugabo Diop ni umuyobozi mukuru ushinzwe umudendezo w'idini ndetse n'ibikorwa rusange mu nteko nkuru y'Abadiventiste umunsi wa karindwi. Yavuze uruhande bahagazeho kuri ino ngingo. Nimukurikirana aya magambo ye. Now the fruit of the Holy Spirit exclude violence against others. None imbuto za Mwuka Wera ntabwo zirimo urugomo ndetse no kwibasira abandi. If we go after people's faith, it is irresponsible. Iyo twibasiye amayobokamana y'abandi kiba ari igikorwa kidakwiriye. Why? No kubera iki? Because we put in fact Seventh-day Adventist lives in danger. Kubera ko mu by'ukuri tuba turimo turashyira Abadiventiste umunsi wa karindwi mu kaga, kandi ibyo ngibyo ni ubuheza nguni. Yageze hano avuga ko turi ibyigomeke. Mukomeze mukurikire. We have to remember we are a restorationist movement. Tugomba kwibuka yuko turi itorero ry'abagomba kubaka umubano mwiza. Not a sectarian violent breed of believers. Ntabwo turi agatsiko k'ibyigomeke cyangwa abizera b'intagondwa. Closet terrorists in fact. Mu by'ukuri bameze nk'ibyihebe. The very same words of amagambo yavuzwe n'ikigo cya Meta ndetse n'inteko nshingamategeko y'Amerika niyo turi kumva muri aba bayobozi b'Abadiventiste umunsi wa karindwi. Mbese icyo bazasubiza leta ni iki? Oya, ahubwo icyo basubiza leta ni iki? Baravuga batababwiriza barwanya ayandi madini, ako ni agatsiko k'ibyigomeke ndetse n'abanyarugomo, ntabwo ari Abadiventiste umunsi wa karindwi. Basubiza abayobozi ba leta bati, mufite uburenganzira bwo kubambura iryo zina biyitirira, mukabakoresha icyo mushaka kuruta uko bakwambara umwambaro w'itorero ryacu babwiriza ibintu idini na leta tudashaka, kuko babwiriza barwanya Kiliziya. Shuti muvandimwe, wewe wabanye natwe muri kino kiganiro, ibimenyetso byerekana ko Yesu ari hafi bisohora umunsi ku wundi. Ndakurarika kugira ngo utegure ubuzima bwawe neza, kugira ngo ubwo Yesu azoba agarutse nawe uzomusanganira. Birashoboka ko mu gihe bagitinze urupfu rwo goza. Mwakoze kubana natwe. Nitwa Lambert Serutite. Tuzohure mu kiganiro cy'ubutaha. Shalom, hasta la vista.